njye ndi kubw'Imana Jean Claude iyi ni SF Media TV nkuko bisanzwe dusanzwe tubaganiriza ku mateka uyu munsi nkaba nabateguriye ku mateka y'umugore witwa Nyirasibura ahavugwa yuko Nyirasibura yabaranyaye ikivu ikivu ni ikiyaga kinini cyane mu Rwanda kikaba gifite ubujyakuzimu bungana na metero 175 ese koko Nyirasibura yanyaye ikivu SF Media TV tugiye kurebera hamwe ese Nyirasibura yanyaye ikivu stay on touch amateka avuga yuko Ndahiro wa gatatu cyamatare yari yaranyaze umunyagano witwaga Nyirasibura wakomokaga mu Bushi mu gihugu cy'Ubunyabungo ibitekerezo bivuga ko Nyirasibura yari mwene Muriro ibwami Nyirasibura kandi akaba yarashinzwe imirimo y'isuku ibwami umunsi umwe umwami Ndahiro akoranya inama y'abatware biga ku bitegekere y'ibwami ako kanya bumva urusaku bari bibagiwe ko aho bari bari gukorera inama Nyirasibura yari hafi aho arimo arakuvura ako kanya ngo Serwakire yaraje isanze abantu baraho barakangarana naho kavuna kandahiro arahirira kuzihorera kuri Nyirasibura bavugaga ko ari we waba wabiteye bamwe bakavuga ko akwiye gupfa abandi bakavuga ko akwiye icyakorwa ngo bakize ingoma ariko uwitwa Mande ya Rusanga arahakana ati nakwiye kwirwa uyu Mande ya Rusanga yarasanzwe ari umupfumu w'ibwami arakomeza ati urusaku mwumvise ni ubukonikoni yaduteje yaturoze kandi yaroze igihugu kandi azaba n'impamvu yo gusenyuka kw'ingoma akwiye gupfa umwami ati muceceke mwese reka dukurikize icyo umushuti wacu usanga avuga nuko bemeza ko Nyirasibura acibwa bamuha umuntu ugomba kubirangiza mwibanga rikomeye usanga ati kugira ngo twirinde amahano yagwiririye igihugu cyacu ni ngombwa ko duca uyu munyagano tukamusubiza mu gihugu cye ababwiye uko bamuha umugabo wo kumuherekeza akamuba hafi hanyuma yabyara umwana wa mbere wa mugabo akiba ingobyi y'umwana hanyuma agahunga akajyana iyo ngobyi mu Bugesera ahitwa mu Kibamba bityo ingoma y'i Rwanda ikaba irunamuwe abatware bemera inama ya Rusanga ndetse n'umwami Ndahiro arayishyigikira biremezwa Nyirasibura asubizwa iwabo bamuha n'umugabo bajyana ngo amucungire hafi bageze mu Kinyaga mu majyepfo y'uburengerazuba bw'u Rwanda bakirwa n'umuhinza waho abari we urongora Nyirasibura umugabo ashaka gushimisha Nyirasibura amwubakira urugo rwiyubashye mu kibaya Kigali cyo mu Kinyaga ahagana mu burengerazuba hashize iminsi Nyirasibura arabyara mu gihe ariko yabyaraga ngo isuha yaramenetse maze amazi yuzura muri icyo kibaya ikivu kivuka gutyo ahantu hari hubatse urugo rwa wa mupfumu n'umuhinza hasigara hagati y'amazi haba ikirwa mu Rwanda ibi bitekerezo bivuga ko Nyirasibura yamaze kubyara baza kumushagara ngo barebe uruhinja muri ako kanya wa mugabo umwami yari yarohereje kwiba ingobyi abarayibatuye ayishyira mu gatete umwami yari yaramuhaye asohoka ubwo amazi yuzuye mu kibaya ahitana urutoki n'ibindi n'imirima yari iri aho hafi wa mugabo we abasha kugera ku butaka amazi atamukome imbere umwami Ndahiro amubonye arishima hanyuma ahutira hamwoherereza mu Bugesera ahari haravuzwe na Mande ya Rusanga yangobyi bayihambyaho bakoresheje amabuye arindwi Nyirasibura
amenye ko umugaragu we yacitse yanamwibye ingobyi maze aravuga ati nzi impamvu umugaragu wanjye yacitse ni umutwa buri yarashonje nyamara nyiratsibura ntiyigeze amenya ikibyihishe inyuma umwana yahawe izina rya Nsibura Nsibura arakura abana na se na nyina hashira imyaka indirataha wa muvubyi arasaza muhungu we yarashinzwe kuragira inka zase umunsi umwe Nsibura abwira nyina ati mawe umunsi umwe nzarwanya Ndahiro nyina ati gute uzashobora kurwanya umwami w'u Rwanda mwana we naso byaramunaniye uribwira kuri umunyamahirwe kumurusha Nsibura ati nzagerageza nyirasibura ntiyabasha gucubya amashagaga y'umuhungu we ngayo nguko uko amateka avuga ku iremwa ry'ikiyaga cya Kivu bakurikije umugore witwaga nyirasibura bavuga yuko yaba yaranyaye Kivu urabyiyumviye twe turacyari SF Media TV gusa hari n'andi makuru ku bantu bize geography avuga yuko ikiyaga cya Kivu kitigeze kiva kuri nyirasibura kora subscribe like na share tugomeze tukugeza andi mateka iyi ni SF Media TV murakoze mugira umunsi mwiza stay on touch